Nshuti bakundwa muri Yesu Kristo, tubarikiye gukurikirana ibyigisho byatambutse muri gahunda yo kuriza ubusa no gusenga mu masaha 28 yabaye ku itariki ya 22 Kanama 2021 kuva isabato isoje guhera ku isaha ya 12 kugeza ku cyumweru ku isaha ya 12, aho twigaga ijambo ry'Imana tunasenga muri iryo joro ndetse no ku manywa yose y'uwo munsi. Kuri uwo munsi twari turi kumwe n'ababwiriza batandukanye aribo Niyonzima Paulin, Mucyo Alain, Gakwaya Joe, Isimbi Singizwe Viviane, Rukundo Emmanuel, Habagusenga Damascene, Mazimaka Philippe, Kayitare John na Pastor Nsabihoraho Zakari. Aya materaniro yakorewe kuri Zoom yitegure gusanganira Imana yawe. Mushobora gukurikirana ibyigisho kuri YouTube banditsemo ngo itegure gusanganira Imana. Mwe yitegure na itegure gusanganira Imana yawe hamwe na Umugenzi Ministry. Alleluya. Reka dushime Imana ikomeje kubana natwe kuva ejo nimugoroba. Ubu tukaba turimo gukabakaba amasaha 28 agize umunsi w'amanywa nijoro. Izina ry'Imana rihimbazwe. Ndashima Imana cyane yabanye n'abagaragu bayo n'abaja bayo bagiye badufasha guhera ejo. Kandi ndashimira Imana cyane abana b'Imana mu isi yose bakomeje kubana natwe mu cyifuzo kimwe rukumbi gikuru kandi duhuriyeho aricyo gusaba Mwuka Wera. Izina ryayo rihabwa icyubahiro. Iyo dusomye mu gitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma igice cya 7 umurongo wa 14, igitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma igice cya 7 umurongo wa 14, Uwiteka Nyiringabo ubwe yarivugiye ati: maze abantu banjye bitiriwe izina ryanjye nibicisha bugufi bagasenga bagashaka mu maso hanjye bagahindukira bakareka ingeso zabo mbi, nanjye nzumva ndi mu ijuru mbababarire igicumuro cyabo mbakirize igihugu. Izina ry'Imana rihimbazwe. N'Uwiteka ubwe wabivuze ati: abantu banjye bitiriwe izina ryanjye nibicisha bugufi maze bagasenga bagashaka mu maso hanjye bagahindukira bakareka ingeso zabo mbi, nanjye nzumva ndi mu ijuru mbababarire igicumuro cyabo mbakirize igihugu. Izina ry'Imana rihimbazwe. Imbaraga z'isengesho. Imbaraga z'isengesho. Bavandimwe, ijambo ry'Imana tugiye kuganira muri aka kanya rifite insanganyamatsiko ivuga ngo imbaraga y'isengesho. Isengesho rifite imbaraga ntagereranywa kuko nta ntwaro n'imwe iri kuri iyi si yarusha imbaraga isengesho. Isengesho nicyo kintu cyonyine rukumbi kibasha gutuma Imana ihindura imyanzuro yari yafashe ku bwaryo. Hano tuhitondere, imyanzuro ni decision. Isengesho ntabwo rihindura ubushake bw'Imana, ariko isengesho nicyo kintu dufite ku isi kibasha gutuma Imana ihindura imyanzuro yari yafashe. Nimwibuke iby'abaturage bininiwe ubwo basengaga kandi Imana yari yatumye Yona ko mu minsi 40 bazarimbuka. Nimwibuke ibya Hezekiya ubwo Imana yatumaga umuhanuzi Yesaya ngo narage avuge uzamusimbura ku ngoma kuko agiye gupfa. Byari byavuzwe n'Uwiteka. Kandi abaturage bininiwe barasenze kandi na Hezekiya yarasenze, bihana ibyaha byabo, bikubita hasi, bigaragura mu ivu, basaba Imana imbabazi. Imana ihindura icyemezo yari yabafatiye. Izina ry'Imana rihimbazwe. Umugambi nyamukuru w'isengesho ntabwo ari uguhabwa ibyo dusaba, ahubwo
isengesho riduhuza n'umukunzi wacu wo mu ijuru. Le but de la prière n'est pas de nous amener à nos fins, mais de nous approcher à un ami. Ntabwo umugambi nyamukuru w'isengesho ari uguhabwa bya byifuzo na rwa rutonde rwabyo. Ahubwo ikirenze ibyifuzo akize imbere y'Imana, wigirira amahirwe yo kuganira na papa wawe wo mu ijuru. Harimo inyungu ikomeye rero niyo udahita utahita nabona n'ibyo urimo kwifuza. Gusenga ntabwo ari ukudondobekeranya amagambo ahasigaye warangiza ukitegura guhabwa ibyo wasabye. Ahubwo gusenga ni urugamba, gusenga ni intambara, kuko ari ugukirana n'ijuru. Byavuzwe n'uwitwa Alan Ridder Redpath mu gitabo cyitwa Nehemi Urardo dirije page 15. Gusenga ni urugamba. Umuntu usenga isengesho rigufi akumvirwa, ngo burya aba yakoze andi masengesho maremare mu ibanga. Haleluya. Abanza kuba imbere y'Imana umwanya munini yihereranye nayo. Mu gitabo cyanditswe n'uwitwa Melody cyitwa Gutinyuka gusaba ibirenze, yaranditse ati, umuntu wigeze kuvuga ngo zuba, ndavuze ngo hagarara ku musozi Ayaloni, kandi koko rigahagarara ari we Yosuwa. Ngo ni umuntu wari wabanje kumara ijoro ryose akesha ijoro ryose asenga kandi yinginga Imana arira. Haleluya. Umuntu usenga isengesho rigufi akumvirwa n'ijuru, ngo burya ibanga rye aba yasenze andi masengesho maremare aririra Imana, ahenda Imana, maze akajya ku rugamba noneho afite isezerano. Uyu munsi ijuru rikeneye umunyamasengesho urwana arwanira ku mavi, uwo bita mu Cyongereza being a prayer warrior. Ba Yakobo dusanzwe tubazi ngo yakiranye n'Imana aranesha, ariko burya ntabwo byanditse neza kuvuga ngo yakiranye n'Imana aranesha wakeka yuko yanesheje Imana, ahubwo ngo yakiranye n'Imana Imana iramuneshereza. Haleluya. Iramutsindishiriza, iramubwira ngo watsindishirijwe wanababariwe. Maze uwitwaga Yakobo bisobanura umubeshyi, bisobanura manyanga, umwesikoro, ahindurirwa izina. Imana imwita Isirayeli bisobanura ngo igikomangoma cy'Imana. Ellen G. White mu gitabo cyitwa Abahirwa nibande page 76 yagize ati, abashakira Imana mu rwiherero bakabwira Uwiteka ubukene bwabo bamwingingira kubafasha, ntibazingingira ubusa. Data wa twese uri abahiherereye azatugororera ku mugaragaro. Abashakira Imana mu rwiherero bakabwira Uwiteka ubukene bwabo bamwingingira kubafasha, ntibazingingira ubusa, kuko data wa twese uri ahiherereye azatugororera ku mugaragaro. Yarakomeje Ellen G. White muri icyo gitabo ati, nk'uko umubyeyi yita ku mwana we akunda igihe amumwenyurira, Imana nayo ishaka yuko dusobanukirwa n'uko idukunda kandi kaduhozaho umutima. Iturarikira kujyana ibigeragezo byacu ku mpuhwe zayo, imibabaro yacu ku rukundo rwayo, inguma zacu ku muti wayo, intege nke zacu ku mbaraga zayo, ubukene bwacu ku bukire bwayo. Nta wayisanze wigeze akorwa n'isoni, bamurebyeho bavirwa n'umucyo, mu maso habo ntihazagira ipfunwe iteka, izina ry'Imana rihimbazwe. Sengesho ryo mu rwiherero, ngo mu rwiherero ni mu rwambariro rw'abera, ngo mu rwiherero ngo niryo banga abakobwa b'abanyabwenge bavumbuye abaje kwitwa abapfu ntibarimenya. Mu rwiherero ngo niho ijuru ricongera ingeso zacu zaboze tukaba ibyaremwe bishya. Mu rwiherero ngo niho ingoro y'ibyamwuka, kuko turi urusengero, yubakirwa. Kandi ngo urusengero rwacu rw'ibyamwuka rwubakirwa mu rwiherero bucece mu ituza. In quietness, ngo nk'uko urusengero
rw'i Yerusalemu bwubatswe mu ituje, nta rukerezo, nta nyundo, nta bintu bihondagura, nta bintu, nta bibuye byisuka, nta byuma bikerera, ahubwo ku musozi Moriya abantu bajyaga kubona buri munsi, buri munsi, buri joro bakajya babona inyubako irazamuka, irazamuka mu ituze. Rero ngo abana b'Imana natwe niho kamere zihindurirwa, ngo ku buryo nabo tubana nabo duturanye bayoberwa akabona neza wa muntu yarahindutse. Reka turebere hamwe ubusobanuro burindwi bw'isengesho. Isengesho rifite ubusobanuro bwinshi cyane bujyana, bujya kungana n'ibyo rikora. Impamvu nuko umunyamasengesho ashobora guhindura uburyo bw'imisengere bitewe n'ibihe arimo ako kanya. Icyo gihe isengesho naryo rizahita rihindura izina bitewe n'ubutumwa ritwaye. Dusenga amasengesho y'uburyo bunyuranye, tunyura mu buzima bunyuranye. Uko wasenze mu cyumweru gishize ntabwo ariko ushobora gusenga umunsi. Uko uri gusenga none ntabwo ariko uzasenga mu cyumweru gitaha. Bizaterwa n'ikibazo kiguteye gusenga. Tukiri kuri ingingo, reka tukubwire wowe usenga ko isengesho ubwaryo atari ryo risubiza, nta mumaro udasanzwe cyane rifite, ahubwo Kristo ni we udusubiza binyuze mu isengesho. Haleluya. Reka dutange urugero. Umubyeyi yahamagaye umwana we uri mu mujyi irunaka kure cyangwa mu mahanga, afite ikibazo cy'ubukene bukomeye. Ahamagaye umwana bati, mwana wanjye dutabare, dufite ubukene bukomeye, dufite ikibazo gikomeye, amashuri y'abana aratangiye kandi murumuna wawe, mushiki wawe twabuze minerivare. Uyu mubyeyi urimo gutelefona, wa mwana we azohereza amafaranga kuri momo akoresha ya telefone, umubyeyi abikuze ya mafaranga. Mbese ari telefone umubyeyi yakoresheje ndetse n'umwana we umuhungu we cyangwa umukobwa umwohereje amafaranga, ninde ushubije icyifuzo cye? N'umwana we, umwana we n'umwoherereje amafaranga, n'ukwiye gushimwa, n'ukwiye gusingizwa, niwe umutabaye. Ariko se telefone yo iravira mwaho? Oya, telefone yabaye urusinga, yabaye uburyo bwa komunikasiyo bw'itumanaho bwabahuje bombi. Isengesho naryo rikora muri ubwo buryo, rigereranywa n'insinga n'urusinga ruduhuza, rutuma tuvugana na Data wa twese wo mu ijuru. Nkuko tumaze kubivuga, isengesho ryagiye rigereranywa n'ibintu bitandukanye bitewe n'igihe usenga arimo ndetse n'ubutumwa ritwaye. Turi kureba ibisobanuro, ubusobanuro byibuze burindwi bw'isengesho bushobora kuba bunarenga, n'abandi nabo bazakomeza gukora ubushakashatsi, nge nabaye ngarukiye ahangaha. Icya mbere, isengesho ni ikiganiro ugirana n'Imana nk'uko uganira n'inshuti yawe magara. Mu Gifaransa ngo conversation comme des amis qui se rencontrent. Iyo abantu b'inshuti bahuye bataherukanaga, buri wese ibyo yari arimo ntiyongera kubyibuka bitewe n'ubwuzu n'ubukumbuzi baba bafite. Barahoberana, umwe akitegereza undi mu maso, maze bakaganira, bakongera bagahoberana, bagahindura imisaya. Buri wese aba afite amakuru menshi ashaka kubwira inshuti ye kandi akamwisanduraho ari ntacyo yishisha. Icyubahiro umwe aho undi kigaragazwa n'uburyo amutega amatwi, akajya yikiriza akoresheje umutwe we buri kanya, ubundi akimyoza bitewe n'amakuba uri kumubwira yanyuzemo. Umwe agasubika atarangije inkuru kugira ngo na mugenzi we amubwire ibyamubayeho. Bashobora guhagarara aho bahuriye iminota nka 40 igashira bagihagaze. Iyo umwe arebye ku isaha, mu gihe yumvaga ari nk'iminota 7 cyangwa 5 bavuganye, atangazwa n'uburyo igihe kibaye ishyari. Nuko bagasezeranaho bakavuga bati, igihe kibaye ishyari tuzongera tuganira ubutaha, kuko yahuye n'umukunzi we ikibazo. Mbese ujye ugirira Imana inyota nk'uko uyigirira amazi afutse. Dawidi ati, nk'uko imparakazi yahagizwa no gushaka amazi, niko nkugirira inyota. Sobanuro bwa kabiri bw'isengesho. Isengesho ni uguhumeka k'ubugingo. Mu gihe ubwa mbere tubonye yuko ari ikiganiro, umwana w'Imana aganira n'Imana nk'uko inshuti zimera, nk'umwana uhuye na papa we,
noneho isengesho no guhumeka kubugingo la respiration de l'âme uramutse ubonye umuntu azabiranijwe n'inyotsi imyotsi ukitegereza ukuntu abameze nibyo abakora arimo kurwana kugira ngo ayisohokemo ushobora kumenya ikibazo uyu munyabyago bayagize aba yabuze uko ahumeka kuko umunwa n'amazuru abifungira rimwe adashaka kwinjiza mu bihahabye uriya mwuka wahindanijwe n'imwe uyu muntu ntacyo wamunga gusubize atarasohoka aho hantu kandi ntashobora kumenya ibihe byiza by'amahumbezi abari kwinjiriza oxygene bibereyemo kugeza ubwo nawe asohoka aho hantu muri iryo shyano agahumeka umwuka mwiza maze akabona kuganira nawe isengesho no guhumeka kubugingo bantu b'Imana igishye umuntu asenga ngo nubugingo burimo bwa burimo guhumeka icyagahengesho n'urufunguzo dukoresha dukingura ububiko bw'imigisha yo mwijuru la creche ouvre le stock de bénédiction céleste nistowa ni stock none isengesho rihindutse urufunguzo rufungura muri stock y'imigisha yo mwijuru muntu w'Imana tekereza data twese kwihereye urufunguzo ifungurira muri stock y'imigisha yose yo mwijuru ufata ibyo ushaka byose hano reka mbibutse umubyeyi Hana yagize umugisha nawe yinjira muri ya stock yo mwijuru y'imigisha yo mwijuru umubyeyi ufite ikibazo cyo kutabyara maze asanga mwijuru hari abahungu n'abakobwa burya byatumye asenga apresiza avuga ikiri mundi bayo mutima mana ndagusaba umwana w'umuhungu reka nkubaze Hana yajyaga gusaba umwana w'umuhungu yarobanuraga ibitsina yarafite abana bangahe ariko kuko yarazi ngo nimbyara umukobwa bitewe n'umuco wari uriho icyo gihe n'ubujiji bwari buriho icyo gihe ngo umukobwa ngo n'ubundi azajya gushaka ahandi bape nina n'ubundi ntibari kunyurwa urugamba rwari gukomeza yaravuze ngo mana ndashaka umwana umwe w'umuhungu wo guca agahigo ko kuba ntarabonye umwana atari Imana natutse kandi koko nk'uko tubizi Imana yamuhaye umwana w'umuhungu yari yasabye amwita Samuel bisobanurwa ngo uwasabwe Imana izina ryayo rihabwa icyubahiro isengesho ni intwaro itwika Satani n'abadayimoni ubu ni ubusobanuro bwa kane ubwa gatatu isengesho ni urufunguzo twatangiye tubona ko isengesho ari ikiganiro umuntu agirana n'Imana nk'uko inshuti ziganira kabiri isengesho no guhumeka kubugingo buryo ubugingo bwacu nabwo burahumeka nk'uko umuntu uvuye mu myotsi agira ahantu hari amafu akanezerwa cyane gatatu tubonye yuko isengesho n'urufunguzo ufungura icyumba kimegisha iyo mwijuru ukinjizwamo rwose ukihitiramo icyo ushaka nk'uko Hana yagezeyo agatangira gusaba umwana yifuza kandi asobanura n'igitsina yifuza nako nacyo yahawe bona nubwo nyuma yaho yahawe n'abahungu n'abakobwa bandi kane isengesho n'intwaro itwika Satani n'abadayimoni Abefeso gatandatu umurongo wa 10:18 herekana neza yuko isengesho ni isaso isengesho ni igitwaro isengesho ni ikibombe nasomye yuko nk'uko intwaro hano ku isi zitandukanye abasirikare bakomeye baba ofisiye bakuru bagira imbunda yitwa pistole agendana ibasha kuba yamutabara mu gihe ahuye n'ikibazo gitunguranye ako kabunda ka pistole umunyamasengesho nawe urya rakagendana amen kagira ngo n'isengesho ryo mu mutima haleluya n'igihe uhuye n'ikigeragezo gitunguranye gupfukama ntabwo bishoboka bitewe nawe uhuriye n'urugamba rukomeye no gusenga cyane ntibishoboka ariko ugahita ududubiza amasengesho yo mu rwihere yo mu mutima isengesho nk'iryo ngiryo rigira ngo na pistole burya Nehemiya niryo yakoresheje ubwo yaratunguwe n'umwami Ahasuwerusi amubwiye ngo ko nduzi utishimye Nehemiya ngo nsaba icyo ushaka cyose ndakiguha yabanje gusengera mu mutima kugira ngo amugirireho umugisha nk'uko intwaro zikomeye
hari noneho n'amasengesho agereranywa na n'ibibombe na bya katiyusha agereranywa n'ibitwaro bikomeye cyane nk'amasengesho arimo kwiyiriza ubusa kwigomwa ibyo kurya ese niba usenga mu minota itatu Imana ikakumvira cyangwa ikagusubiza nono usenga umunsi wose yahagaritse n'imirimo yose usenga se amasaha 72 iminsi itatu afata nk'utuntu tw'imbuto yarigomwe n'ibyo kurya murabona uburyo ngo iryo sengesho rigereranywa nono na cyawutobrende noneho cyo kibasha no kurasa mu birometero byinshi kandi kigashwemuza Satani n'ibirindiro n'abadayimoni. Cya gatano isengesho byageranijwe n'urwego abamarayika bazamukiraho bajyanye ibyifuzo byacu ku mana kandi bakarumanukiraho batuzaniye ibisubizo. Mu itangiriro cya 28 umurongo wa 12 kugeza 16 twese turibuka igitekerezo cya Yakobo ahunga Esawu. Mu ijoro ribi cyane bimwiriyeho ahari yumva n'ibintu bimeze nk'inyamaswa ashonje ananiwe yararaye ahantu hateye ubwoba ngaho yaryamye yisegura ibuye ariko kubw'amasengesho yasenze yagize inzozi zidasanzwe abona urwego abamarayika bamanukiragaho abandi bakaruzamukiraho kandi ngo hejuru kumwisho w'urwo rwego hari hicayeho data twese uhoraho izina ry'Imana rihimbazwe. Cya gatandatu isengesho n'urusaku rw'umwana w'ikirara utaka atahuka agaruka kwa se. Le cri d'un enfant prodigue qui retourne à la maison. Luka igice cya 15 umurongo wa 11 kugeza 31. Tuhabona umugani w'umwana w'ikirara. Umwana watsi minani ye nubwo bwari bimeze nk'uburenganzira bwari ku buryo abikozemo ntabwo aribwo ntabwo yarakuza ababyeyi niba bagomba kumucungira umunani ariko arabandagaza arabandarika n'ibitutsi byinshi nimumpe ibyanjye ahabwe ibye byose abakoze isoni kandi aragenda arabyaya nyuma y'imyaka myinshi aratahuka kandi utwe twose tujyanye aya no mu byomanzi. Isengesho n'urusaku rwo gutaka rw'umwana w'ikirara utaka atahutse agarutse kwa papa we. Haleluya. Uriya mwana nubwo atarirengagije dosiye afite iwabo yarazi ko papa we yitwa Rukundo, yitwa Buntu, yitwa Mbabazi, maze aravuga ngo mfite ibyiringiro ko azanyakira. Niyo ntakonya kuko ibyanjye byose nabibonye abo mugaragu ba data bafashwe. Uriya mwana w'ikirara tuzi uburyo yakorewe ibirori bikomeye abagirwa ikimasa kandi noneho ubushwambagara yari yambaye ahabwa n'umwambaro wo gukiranuka. Kandi ndeka nkumenyeshe yuko iri ari imfashanyigisho yo gutsindishizwa n'ubuntu kubwo kwizera. Iyo twihamye ibyaha byacu hatitawe ku byaha twakoze, Uwiteka adutiza umwambaro wo gukiranuka kwa Yesu Kristo maze ibyaha byacu tukabibabarirwa. Icya karindwi isengesho ngo ni igihe isi n'ijuru bihura bitaherukanaga bigahoberana nk'inshuti bigahinduranya imisaya ngo maze bigasomana. C'est quand la terre et le ciel se baisent l'une de l'autre. Byanditswe na Ellen G. White mu gitabo cyitwa Abakobwa b'Imana page 123. Ni igihe isi n'ijuru bihura bigahoberana ngo bigasomana. Bibiliya itubwira abantu bahuye badaherukana maze kubera ubwuzu bwinshi n'urukumbuzi n'umunezero utavugwa barahobera n'abegamiranye imisaya ndetse bombi baririra ku ntugu zabo. Iyo dukurikije urwango n'inzigo abo bantu bari bafitanye ntibyumvikana ukuntu bahuye maze bagasuhuzanya.
Ibuka uko Esawu yahobera nyina Yakobo mwene se bombi bagafatwa n'ikiniga cy'umunezero bakarimo imyaka 20. Ibuka Yosefu na bene se bahuriye mu Egiputa uburyo bahoberanye maze kubera umunezero mwinshi bakarira yabagara amarira y'ikiniga cy'umunezero. Ibuka umwana w'ikirara uko yahoberanye na se nkuko tumaze kuyibona. Dutekereje amakimbirane abantu bari bafitanye koko binyuze mu isengesho no kwizera igitambo cya Kristo twaboneye Karuvari isi n'ijuru biregerana bigahoberana ndetse bigasomana izina ry'Imana rihimbazwe. Ibanga ryo gusenga. Gusenga ni ibanga ritamenywe kandi ritazamenywa n'uwo ari we wese kuko rikora mu buryo bw'inshobera mahanga butamenyereye ndetse ntibuhure n'imyumvire ya rubanda nyamwinshi cyangwa inyurabwenge ikitwa logique y'abantu. Pawulo yaravuze ngo ndarwana ariko dukubitana ibipfunsi dufata turwana n'imyuka idafatika y'ahantu ho mu ijuru he ngo tukayijwigiriza rwose mu izina ryiza rya Yesu umva urwo rugamba. Ariko se kurwana n'ikintu kidafatika abadayimoni n'abamarayika baciwe mu ijuru none se imirwanire y'umunyamasengesho yo iteye ite? Ubusanzwe umuntu ugiye kurwana afata pozisiyo zo kwirwanaho agafata ibirindiro byo kwirengera ndetse akararanganya amaso impande zose kugira ngo amenye neza ko uwo bahanganye adashobora kumwiba umugono ari byo kumutungura akaba yamugarika hasi. Biba byita za strategi zo kurwana. Ariko umunyamasengesho we iyo agiye kurwana akora ibintu bitumvikana bimeze nk'ibicuritse utabonera ibisobanuro ari by'ibi bikurikira. Icya mbere tubanze tumenye yuko umunyamasengesho iyo upfukamye ugasenga buryo urimo kubwira ubumureba reka da urimo urabwira urukuta urimo urabwira mugenzi uwo urimo kubwira ntabwo ubumureba ariko andi maso y'imbere ubumureba ngo Imana yacu ngo turegeranye cyane ngo kurenza umwambaro twambaye. Umunyamasengesho ugiye kurwana icya mbere akora arapfukama buryo umuntu upfukamye aba ameze nk'uwicaye cyangwa uryamye. Ku bigaragara guhiruka umuntu upfukamye bimeze nko gukura akababi mu nzira. Umuntu agiye kurwana aho yakwipanze ngo afate pozisiyo zidasanzwe kandi ajya akebaguza hirya no hino kugira ngo uwo bagiye kurwana atamutungura umunyamasengesho we arapfukamye. Umuntu wapfukamye uhiritse gatoyi na mbere yabandagara hasi. Icya kabiri umunyamasengesho nyuma yo gupfukama ahumiriza amaso kugira ngo atarangara ahubwo. Ibi rero nabyo biratangaje kugira ngo umuntu arwane asindirije ubanza ari nk'uburwayi bwo mu mutwe. None se umuntu usindirije yagukubita amakofa angahe yagutera imigeri se guti? Asinzirije se nyine unanyonyombye ukajya imbere inyuma ye yanamenye n'igihe wigendeye? Wowe wamukubita uko ushaka niko twakwibwira ariko hari ibanga. Agiye kurwana arapfukamye arangije arasinzirije gatatu asobekeranije amaboko. Iyi nyifato bita kwifata neza gusobekeranya amaboko igaragaza ikinyabupfura n'icyubahiro uha uri gusenga. Byumvikane ko nta butabazi bundi amaboko ameze nk'abahoranije yakuzanira umeza cyo yazanira umeza cyo. Aha niho ntinyira umunyamasengesho kuko upfukama mu cyimbo cyo gushinga ibirindiro ugahumiriza amaso mu cyimbo cyo kuyakanura kandi ugasobekeranya amaboko mu cyimbo cyo kuyafatisha ibirwanisho. Aha niho hashingiye imbaraga ziruta ibitwaro byose byo ku isi. Umuntu urwana muri ubu buryo utamutinya sinzi uwo ari we kuko ngo abagiye gutabaza no guhamagara imbaraga ndenga kamere z'akabura nkomyi za zindi zirya izindi mu mvugo y'abiki gihe kugira ngo izo mbaraga ziba arizo zimurwanirira. Icyo gihe urwo rugamba ruba rugiye kurwanywa n'ibiremwa mvajuru
aribo bamarayika. Amen. Uko umu imana isubiza isi amasengesho yacu. Imana isubiza ite? Uburyo Imana isubiza amasengesho yacu ntibusanzwe. Kuko nayo ntisanzwe. Buryo izina Eliyeli mu Giheburayo risobanurwa ngo Imana ni Imana. God is a God. Dieu est Dieu. Umuheburayo yarebye iby'Imana biramucanga. Yita umwana w'umuhungu Eliyeli. Eliyeli. Imana ni Imana. Imana rero isubiza nk'Imana kandi tukibanira neza uburyo inzira zayo zisumba cyane izacu nk'uko ijuru risumba isi. Dore cyo nabashije gusoma ku bijyanye n'uburyo Imana isubiza amasengesho yacu. Iyo dusenze Imana, nasomye yuko icyanzu cya mbere Imana yitaho iha agaciro. Iha agaciro wowe usenga kurenza icyifuzo zanye. Haleluya. Iha agaciro wowe usenga nk'umwana wayo kurenza icyifuzo uyigezaho. Ngo ndetse Imana itabigenjeje icyo ikaba ikajya iduha icyo dusabye cyose uko buri mwana wese icyo asabye cyose ikakimuha. Ngo Imana yabiduhemukira cyane kuko ngo amasengesho menshi tujya tunasenga nadusabira ibitugirira nabi tutabizi. Erega mu bwonko bwacu nta bwenge bwacu bwuzuye neza. Abaromi igice cya 8:26-28 ngo mwuka wera uyu turimo gusaba turimo guhendahenda Imana ngo itwuzure atwuzure ubumana bwa gatatu ngo niwe utunihira iminiho myinshi itavugwa ngo niwe ukosora amasengesho uburyo twasenze twinyuzemo. Reka dutange nk'urugero uburyo Imana yita kusenga kurenza icyifuzo. Iyo dusomye mu gitabo cya Matayo, ubutumwa bwiza bwa Matayo ishi cya 20:20 ndetse no muri Mariko ishi cya 10:15 tuhabona inkuru y'umubyeyi muka Zebedayo, umubyeyi witwaga Salome, Yakobo yigeze kujyana abahungu be bombi asaba rendezvous Yesu Kristo, maze we n'abahungu be baragenda babwira Yesu amagambo atangaje. Baramubwiye ngo uyu mubyeyi afatanyije n'abana be, baramubwiye ngo Yesu turagusaba kugira ngo uduhe icyo tugusaba cyose. Yesu nawe agira amatsiko, uduhe icyo tugusaba cyose kandi turagusaba kugira ngo utegeke ngo ubwo umugambi wakuzanye kuri iyi si uzaba ugeze. Yesu rwose ndaguhendahenda ngo utuduhungu twanjye twombi aba bana banjye Yakobo na Yohana misiyo yakuzanye ubwo izaba yageze. Umwazicare iburyo bwawe undazicare ibumoso bwawe. Yesu arumirwa arabasubiza ati ntimuzi icyo musabye. Ngo ni nkaho yababwiye ati murambabaje Imana ibeze. Mubyeyi ubwo usobanukiwe n'icyo usabye abana bawe? Bari abahungu na nyina bari bazi ko basabye imyanya ikomeye kuko bahoraga barota ko Kristo agiye kuzaba perezida w'igihugu cya Isirayeli. Noneho umwe akazaba minisitiri w'intebe mu ngoma ya Yesu Kristo, undi akazaba perezida w'urukiko rw'ikirenga. Ariko se ngo hadashize n'imyaka itatu biboneye neza mu mwaka 31 ikaruvari ku musaraba icyo basabye basobanukiye n'icyo bari basabye. Burya bari basabye ya myanya ibiri y'ibisambo bibiri byari bibambwe ku musaraba, kimwe iburyo bwa Yesu ikindi ibumoso. Tekereza gusaba Yesu kumanikwa nk'ihene wibwira ko usabye imyanya y'icyubahiro. Muntu w'Imana, sinzi ibyifuzo uri gushyira imbere Imana uyu munsi kandi ngo tujye dukontrola igihe Imana itaguhaye ibyo usaba. Nta rugomo ibigukoreye
ifite ubwenge bwinshi cyane kuko iduhitiramo ibyiza. Wari uzi ko ubwenge bwinshi bw'Imana n'urukundo dukunda bitera kuduhitiramo icyiza cyane. Burya ibisubizo by'isengesho ntabwo ari bitatu gusa, ahubwo ibisubizo by'isengesho ni bine. Hari yego, hari tegereza, hakaba na oya, ariko hari n'igisubizo cya kane cy'isengesho kitwa igisubizo gihuje. Yes, wait, no, and the best answer. La meilleure réponse. Ngo umuntu usubirisha igisubizo cya kane cy'isengesho biramurenga, umunezero uramurenga, kiza nka surprise. Ntabwo yari yarigeze agisaba, ntikigeze kiza mu bwonko bwe. Ngo niyo yanagitekereza, ntabwo yari azi ko Imana imukunda bene ako kageni, ku buryo Imana yamusubiza muri ubwo buryo. Haleluya. Muvandimwe uteze amatwi aya masengesho n'iki cyigisho imbaraga z'isengesho, ndajya mumenyesha yuko dufite Data wa twese udukunda cyane. Kirenze ibyo wasabye, ngo ni igisubizo kiri meilleur, kiri best, gihebuje ibindi byose. Ntaho gihuriye na yego. Dusimbukire mu byakozwe n'intumwa igice cya gatatu umurongo wa mbere kugeza wa munani. Umugabo wari ufite ubumuga bw'ingingo yavutse aremaye adashobora kugenda, yasabirizaga uje gusenga, abaje gusenga ku irembo ryitwa ryiza, agasaba igiceri cy'ifeza kugira ngo abone icyo kumubeshaho. Petero na Yohana baje gusenga, yabasabye igiceri cy'ifeza kugira ngo arebe ukuntu yabona imibereho. Ariko se yasubijwe ate? Petero na Yohana baramubwiye bati, muvandimwe, icyo giceri nta nicyo dufite, ariko niyo tunakigira nta nicyo cyari kukumarira. Ariko icyo dufite turakiguha mu izina ryiza rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haguruka ugende witambukire, uzagende gukorera amafaranga ushaka yose. Izina ry'Imana rihimbazwe. Yarasabye igiceri, sinzi niba cyari ikijana cyangwa icumi cyangwa cyangahe, ariko ahabwa kunanura amaguru, amaguru arakira, ngo yiterera hejuru, umunezero uramurenga. Yahise yinjira mu rusengero ataraka asingiza Imana. Abaje gusenga bati, wa muntu arasa na wa wundi wari wicaye kuri esikariye z'urusengero. Abandi bati niwe, abandi bati siwe, bati cyakora cyo barasa. Nguyu ukuntu yereranejejwe n'uburyo asabye igiceri agahabwa gukira uburwayi bw'ubumuga bukomeye nka buriya. Mu gitabo cya mbere cy'abamishi cya 19 umurongo wa kane, Eliya yasenze asaba Imana gupfa. Isengesho ryanditse riri mu cyambere cy'abamishi cya 19 umurongo wa kane. Eliya yasabye Imana gupfa ngo asange ba Aburahamu bakurambere aruhuke amaze gushoka. Igice cya kabiri yashubijwe ati, uwari usabye gupfa mu ijuru barateranye. Imana iravuga ngo umugaragu wanjye Eliya ntabwo akwiye kugwa mu bihanamanga iyo yari ahungiye akarengane kamukorerwaga, ahubwo amenyeshwa yuko guverinoma yo mu ijuru yateranye maze igafata umwanzuro yuko agiye kwimurirwa mu ijuru adapfuye. Haleluya. Eliya yasabye gupfa asubirishwa kujya mu ijuru atigeze amenya urupfu. Ntabwo azapfa iteka ryose. Yasubirishije igisubizo cya kane cy'isengesho. Mose yahendahenze Imana ngo imuhe byibuze gukandagira Kanani ho muri Palestina. Imana iramuhakanira, turamwibuka ari ku mpinga y'umusozi yitwa Pisiga, ati, Imana nanjye koko nguye mu butayu? Igihugu cy'amata n'ubuki bakundaga bose kwari ukucyumva. Tuzi ko bamaze imyaka 400 mu Egiputa. Ariko nubwo yahendahendaga Imana arira ngo ajye Kanani ya Palestina, Imana yamuhinduriye icyifuzo cye maze imubwira yuko
imwemereye kuzigira mu ijuru izina ry'Imana rihimbazwe. Gutegeka kwa kabiri igice cya 34 tubona Mose agwa imbere y'Uwiteka maze Imana iramushyingura. Ariko muri Yuda igice cya mbere ifite igice kimwe 9 tubona kuzuka kwa Mose dore ko atanatinze mu gituro. Luka igice cya 9 33 tukabona Mose ari umuryohe mu ijuru kandi yari yasabye kujya muri Kanani yo muri Palestina. Mordekayi ni umuntu wa 4 wasubirisha igisubizo cya 4 cy'isengesho. Yinginga Imana kumukiza urumaniko nkurwa ihene. Ministri w'intebe Haman yari yamwikomye hamwe n'abayuda bose. Maze Mordekayi n'abayuda bafata amasengesho y'iminsi 3 biyigirije ubusa. Yasabaga kutamanikwa ariko kandi agahendahenda Imana ngo yigumire ku kazi ke k'ubuzamu ko gukinga no gukingura urugi, ubundi akajya yihengeka ku ikarito cyangwa ku kideyi nijoro kuko yari umuzamu. Ariko Imana yamushubije ite? Tuzi neza muri Esteri yuko ntabwo yakize rwa rumanisa, ahubwo Imana yamuhinduriye n'akazi izina ry'Imana rihimbazwe. Uwari umuzamu kwire urara ku ikarito. Byarangiye Imana imugize ministri w'intebe maze asimbura Haman. Ni ikintu kidasanzwe, umuntu w'impunzi ntabwo tuzi amashuri yari afite, ariko mu kanya gatoya nyuma y'isengesho y'amasengesho y'iminsi 3 genocide yari igiye gukorerwa Abayahudi, Imana yarabihinduye irabicurika kandi noneho umuzamu ahinduka honorable, ahinduka nyakubahwa ministri w'intebe ndetse atangaza guverinoma ye mu 2007. Burya Imana isubiza nk'Imana, ngo igidusubiza mu buryo burenze, beyond, mu buryo burenze. Muntu w'Imana kunda gusenga, inshingano yawe ni ugusenga, inshingano y'Imana ni ukudusubiza. Abefeso igice cya 4:20. Nuko Imana ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira byose nk'uko imbaraga zayo ziri zidukoreramo. Gusenga ntabwo ari ugutegeka Imana, ahubwo ni ukwinginga. Haleluya. Muntu w'Imana, niba uri umunyamasengesho, ntabwo utegeka Imana, ntabwo wakanga Imana. Ngo umunyamasengesho wese akwiye kumenya yuko ibyo asaba ntabwo ari uburenganzira. Niba Imana itaguhaye icyo urimo gusaba, nta hantu wajya kurega. Ahubwo ubuntu bw'Imana nibwo butuma Imana iduha. Aha rero niho hari ibanga, kuko imyitwarire tugira imbere y'Imana cyane cyane igihe Imana itaduhaye ibyo twayisabye kandi bifite, niyo yerekana ukuri k'umubano wacu nayo. Inshuti z'Imana by'ukuri ni uburyo witwara kandi utahawe icyo wasabye, kandi icyo wasabye Imana byose yabifite. Hari abasenga batahabwa icyo basabaga agahita yivumbura, akivumbura ku Mana. Ndetse hari abantu banatuka Imana. Tekereza gutuka Imana ugahangara kuvuma iyakuremye ukoresheje akanwa Imana yaguhaye, akanwa kasengaga Imana gatutse Imana ngo nuko itaguhaye ibyo washakaga. Burya na negatifu ni igisubizo tugenderwa nijoro. Haleluya. Ngo igihe dusenze ntiduhite tubona igisubizo, burya inshuro nyinshi ngo tuba tubwiye ngo tegereza. Tegereza muntu w'Imana isobanurwa ngo komeza usenge. Kuraje mwana wanjye, komeza usenge, guma ku mavi, iga gutegereza. Rega haba n'igihe ukirimo gusaba Imana ufitanye ikibazo n'Imana, hari ibyaha ukora bikababaza Imana, hari ingeso wanze kureka, none niba unashaka imigisha y'Imana, ntabwo Imana yagusubiza? Ngo mu gihe kidutegereje Imana ibikeneye yuko tunahindura imyifatire yacu, tukihana ibyaha byacu,
tukatura ibyaha bibaza imana usenga rero ntabwo ari gutegeka imana igihe imana itubwiye ngo oya reka tureba abantu bakeya basubirishijwe oya ya yindi nawe wanga umuti usharira igisubizo gisharira Yesu Kristo umwana w'Imana umwe na papa we igihe yari ari mu bihe bikomeye cyane mu gashyamba ka Getsemani afite ubwoba bwinshi yumva yakwiruka gahunga kuducungura bisa naho bigiye kumunanira ubwoba nawe bwamutashye kuko yari yambaye ubumuntu yarasenze ati data niba bishoboka iki gikombe kigeze gute kindenge ne kubambwa habwo cyamurenze ahubwo uwo munsi niyo saha nta muno turenze ahubwo marayika Gabrieli niwe woherejwe maze amufasha kwiranguza cya gikombe Kristo Yesu ntabwo igikombe cyamurenze ahubwo uwo munsi yarabambwe yakinywereyeho araniranguza maze turakizwa turacungurwa Imana yacu ihabwa icyubahiro Yohana mubatiza yari mu byara wa Yesu Kristo tekereza kugira Imana nka mubyara wawe nyina wa Yohana mubatiza Elizabeth yari nyirasenge wa Maria nyina wa Yesu abana barababyara muri Mateyo 11 Yohana mubyara w'Imana integuza yibonye muri gereza ha dosiye afite aziziki kuko abwiye umwami Herode wambuye muri umuntu we umugore ati itegeko rya karindwi rivuga ngo ntugasambane ibya cumi rivuga ngo ntukifuze umugore wa mugenzi wawe urategekwa gusubiza umugore mwene so Filipo bitabaye ibyo ngibyo uzabona ishyano ntabwo yatashye bahise bamuboha igitabo cyitwa uwifuza ibihe byose Yohana mubatiza ngo yafunzwe azi neza yuko atarara no muri gereza azi ko mubyara we namenya yuko umuhanuzi yafunzwe aza kumufunguza ariko ngo yamaze igice cy'umwaka amezi atandatu muri gereza kigerageza gikomeye Mateyo 11 atumaho atariko Yesu niwe wandi wagombaga kuza cyangwa nanjye narireshye kandi Yohana niwe wamubatije niwe wigeze kuvuga ati nguyu umwana w'intama ukuraho ibyaha by'abari mu isi ariko umunyururu wari umuriye Satani n'abadayimoni nawe bara ibyongorerano biba byinshi ariko Kristo aramubwira ati hahirwa ibyanjye bitazagusha yihaniye muri gereza kandi ubwo yari ategereje gufungurwa tuzi neza yuko igihanga cyasohotse ku mbehe ku iparato ukwacyo n'umubyimba nawo ushyingurwa ukwawo nawe yahawe negatifu oya yasabwe gufungurwa ntabwo yafunguwe Pawulo intumwa y'amahoro y'ijuru yasabye inshuro eshatu aniriza ubusa ngo yari afite igishakwe mu jisho yari afite ikijisho cy'umubyezi ikijisho cyahoraga kininda abagalatiya bigeze kumubwira ngo twumva twakwinogoramo amaso yacu tukayaguha yarasenze ngo akire ririya jisho ntabwo ryakize kandi Pawulo ni wa wundi wazuraga bapfuye ni wa wundi n'igicucucucu cye ba Paulo na Petero cyazuraga abantu ni wa wundi namuswaraye n'igitambaro kimukozeho cyazuraga abantu ariko ndebera ahenda ijuru ngo akire ijisho Kristo Yesu aramubwira ngo no kategorike ngo kandi ntuzongere no kugarura iyo request ubuntu bwanjye bugenje bute buraguhagije Pawulo yashaje afite buriya burwayi kandi abukorana umurimo kugeza igihe mu mwaka 68 umwami Nero yategetse ko bamutema igihanga yisazira ariko buriya burwayi nta kintu bwari bukimubwiye ntabwo bwigeze bukira umuhanuzi Yeremiya nuwa kane wabwiwe ngo oya ku cyifuzo yageje imbere w'Iteka Yeremiya yabonye umufiance abona sheri bapanga mariage
bapanga ubukwe kandi nk'umuhanuzi n'itegeko yagombaga kugira urugo ariko ubwo yateguraga gushinga urugo hamwe na sheriwe Uwiteka yaramusanze aramubwira ati mwana wanjye muhungu wanjye bushubije amerwe mwaho ati kabaye iki ntabwo kingirirwamo iki si igihugu cyo kubyariramo abahungu n'abakobwa atahubwo mu minsi mike ugiye kureba bwa buhanuzi bwose wahanuye nakunyujujemo tayari igihe kirageze ahubwo ugiye kureba nabubatse ibigiye kubabaho imiryango igiye gutabana babo intumbi zabazirambare mu gihugu cyose nk'amase ati rero mwana wanjye byihorere uyu niwe muntu umwe rukumbi tuzi nk'uko biboneka muri Yeremiya 16 wabujijwe gushaka yapfuye cyangwa yasinziriye ari celibateri ari ingaragu kandi koko bidatinze nk'utari ufite birantega iyo ari yo yose niwe wahunganye isanduku y'Uwiteka ayikatana mu Egiputa hano muri Afurika ni naho yaririmo amategeko 10 y'Imana ni naho yabitswe ahantu mu buvumo mbese noneho agwa muri Egypte yari celibateri rero ubwo aragiye gushyingirwa Imana yamweretse yuko mu Yuda igihugu cyafashwe ibintu byazambye cyane kandi koko Nebukadineza yahise yigarurira kiriya gihugu reka turebe n'umwami Dawidi inkora mutima y'Imana yarwaje umwana w'umuhungu mwana mwiza cyane ngo na se afata ibihe by'amasengesho yaramukunze cyane ndetse na kabine n'abaminisitiri n'ibikomangoma byose n'igihugu cyose bafasha umwami rwose gusenga byaniriza ubusa ariko Imana yaravuze ngo uwo mwana agomba gupfa bidatinze ari mu masengesho adaheruka no kurya yarabaye umudari arabwirwa ngo bari batinye no kumubwira icyabaye ati byarangiye Dawidi yahise yiyakira yakira igisubizo Imana imuhaye ubuzima burakomeza ikibazo mbese ubaye udashaka oya y'Imana waburuta zirankora mutima zayo zasubirishijwe oya reka muntu w'Imana tumenye yuko oya y'Uwiteka ibirimo n'imigisha myinshi nawe Yohana na Yakobo na mama wabo bajye kuzisaba kuzamanikwa ngo igihe kizagera tujye duhimbaza Imana tuyishimiye yuko bimwe mu byo twasabye igihe kinini kitubibone bikatubabaza burya byari birimo urukundo rw'Imana hari igihe Imana itubwira ngo tegereza Imana idusaba gutegereza bitewe n'impamvu zikurikira zitandukanye iya mbere iyo igisabwa kitarageza igihe cyacyo isaha y'igisubizo ntiragera iyo usaba atariyunga n'Imana nyamara akaba ayishakaho imigisha dusoma muri Yesaya 59 umurongo wa mbere ngo ukuboko kw'Imana ntikwaheze ugutwi kw'Imana Imana irumva cyane umunwa wa Imana iravuga cyane ngo kuba dusenga rimwe na rimwe ntidusubizwe ni ukubera ibyaha byacu haburiyunga n'Imana haba n'igihe Satani yitambika kugira ngo duhabwe igisubizo Danieli yigeze gusenga ku munsi wa mbere w'amasengesho Imana yohereza marayika uzanye igisubizo ariko Satani n'abadayimoni barwana urugamba rukomeye kuko umwami Dariyo ari we wagombaga gusubiza icyifuzo cya Danieli Satani anangira umwami dusoma neza yuko iminsi 21 yose yashize Satani n'abadayimoni barimo kurwana n'ingabo z'ijuru ariko birangira ijuru ritsinze dore ingero z'abantu basubirishijwe tegereza Aburahamu na Sara bari bafite ikibazo cy'uko nabo nta mwana bari bafite barasenze kandi abantu bagenderwaga n'ijuru Imana ibagenderera Aburahamu amara imyaka 100 Sara amara imyaka 90 double menopause
babona kubyara. Isaka yabonetse nyuma y'imyaka. Umubyeyi mama afite imyaka 90, papa afite imyaka 100. Ibintu bitari byaregeze biba. Tegereza. Abigishwa ba Yesu basaba Mwuka Wera. Bazamujuru. Huko natwe isi yose amasaha 24 ndahinda Imana tukikubana dusaba imbaraga ya Mwuka Wera. Nabo bari bazi yuko uwo munsi barara baha Mwuka Wera, ariko ukwezi kurakamangira iminsi 30, iminsi 40, iminsi 49 bagitegereje hafi amezi abiri ku munsi wa 50 ingororano yo gutegereza. Isengesho rya Hana asaba Imana umwana w'umuhungu. Burya Samweli yabonetse ntabwo tuzi imyaka Hana yasetse. Bibiliya imbwira ngo uko umwaka utashye Hana akagishiro agasuka amarira akabwira Imana anyeganyeza iminwa kugeza igihe umutambyeri yamunose asa naho mushyira muri agenda ati umwaka ushize uriya mubyeyi yaje yabongetse yasinze amaso ye yabaga yatukuye kandi asa naho arimo amarira. Niki none mada nubwa kangahe buri mwaka uza uri umusinzi bene ako kageni wagiye unywa nkeya ubundi mu nzu y'Imana niho basindira. Umubyeyi ati mfite agahinda kenshi, umukobwa wa Isirayeli ntabwo ndi ikigoryi, ahubwo mfite agahinda kenshi hari ibyo mbwira Imana. Rero Hana igihe cyarageze ahabwa cya gisubizo. Zakariya umutambyi n'umugore we Elizabeti nabo bahuye n'ikigeragezo umwe bamusaba Uwiteka. Amateka avuga yuko isengesho ryabo ryamaze imyaka 82 nyinshi cyane ngo banageze aho ngaho barabyihorera bariyakira. Ni nacyo cyatumye ubwo Uwiteka yarashubije umutambyi yatangiye gushidikanya atangira gusa naho ajya impaka n'intumwa y'ijuru. Marayika Gabriyeli ukurikira Yesu Kristo ku ikuzo. Zakariya aravuga ngo byashoboka bite ngo narashaje byarangiye ngo madamu ngo yarakecuye ngo ijuru ryaratinze. Inyamara yari afite igitekerezo yigishaga igitekerezo cya Aburahamu na Sara byatumye igihano gikomeye. Uragobwa ururimi ruzagoboda kumenya yuko icyo Uwiteka avuze isezerano atanze ararikomeza arihagararaho rizasohoka. Yongeye kuvuga nyuma y'amezi 9 mu gihe cyo kwita umwana bari kubaza bati umwana aritwa nde nka papa we, kuko atabashaga kuvuga asaba ikaramu n'urupapuro atanga izina ati umwana azitwa Yohani kandi iryo zina ryari ryaratanzwe n'intumwa y'ijuru. Dawidi ati nategereje Uwiteka nihanganye antegera ugutwi yumva gutaka kwanjye. Amen. Dawidi nawe yarategereje. Nimurebe igihe yasukiweho amavuta ko yimitswe. Nimurebe imyaka yamaze Sawuli muhiga. Nimurebe amashyamba yabayemo. Nimurebe uburyo yapfuye rupfu rubi. Ariko se yaje kuba umwami nyuma y'igihe kingana iki? Nyamara yategereje Uwiteka. Yigeze kubona umwanzi we Satani ati Imana iramukugabije tikura inkota umurangize na mbere ntiyaguteye amacumu bukeya. Imana iramukugabije kugira ngo n'uwo mwica unamusimbure ku ngoma. Dawidi ntabwo yabikoze, yategereje Uwiteka arasubizwa. Haleluya. Mu gitabo cya Ellen G. White kitwa Prayer isengesho ku ipaji 26 yaravuze ngo prayer is not a time wasted. Isengesho ntabwo ari igihe cyo gupfusha ubusa, ntabwo ari uguhamba imbwa. Muri iki gitabo cya Prayer ku ipaji y'ijana Uwiteka yaravuze ngo nubona umwanya ukabona n'ijwi ryo gusenga ngo Imana nayo izabona umune n'ijwi ryo gusubiza. Amen. If you find the time to pray, Imana nayo izabona
If you find time and voice to pray, ngimana nayizabona time and voice to answer. Iki ni cyerekana yuko Imana ishyiraho ya condition. Matayo 7:7 musabe muzahabwa ni itegeko. Nigeze gusoma yuko ngo Imana yacu ni nyamuwe cyane, ni nyabuntu cyane, iratanga cyane, ngo ku buryo yiteguye no kuguha ubusa niba ari gusabye. Imana itubabarire, igira ubuntu cyane ku buryo yiteguye no kuguha ubusa niba ari gugenza gute, niba ari guyisabye. Ingero zirahari nyinshi muri Bibiliya. Umufarisayo ajya gusenga, yanasenze isengesho rirerire pe, ariko se buryo hari mwiki. Natwa twese atega matwi, ijuru rigira amatsiko, aridoga aridoga, mu cyumweru niriza ubusa kabiri mu cyumweru, nkora ibingibi nkora ibingibi, ndagushima yuko ndi umukiranutsi. Ariko nkaka nkaka ko uyu mukoresha w'ikoro mpana nawe urakabye, kuki utuma n'abanyabyaha nabo bazi iruhande rwawe? Umufarisayo yasabye ubusa, ageze ute arabucyura ubusa aritahe. Ariko umukoresha w'ikoro ngo yasenze isengesho rigufi cyane, afite n'isoni, ngo aravuga ngo Mana mbabarira kuko ndi umunyabyaha, mfite isoni z'ibyaha byanjye, ariko ungira impuhwe, mbabarira ko ndi umunyabyaha. Interuro imwe ahita ababarirwa, aratsindishirizwa. Imana igira ubuntu cyane. Umubwiriza wambanjirije mu kanya yakomoje ku gitekerezo cya Gehazi na Elisa. Cya Gehazi birababaje cyane, burya ngo mu gihe Elisa kuba umuhanuzi ni imigabane ibiri ya Mwuka Wera yasabye Imana yari iri muri shebuja Eliya mbere uko ajya mu ijuru, nibyo? Kandi Gehazi yari umugaragu wa Elisa. Gehazi yari afite amakuru yose yaho impano yo kuba umuhanuzi Elisa yayikuye. Ariko Gehazi ntushobora kumubona asaba impano ya Mwuka Wera ishwi. Cyakora cyo mu gitabo cya kabiri cy'abamisha cya gatanu ntabwo yari kuvira mwahoda, nawe afite ikintu yasabye agerekaho n'indahiro. Aravuga ngo ndahiye mu izina ry'Uwiteka uhoraho. Gehazi ngo ngiye kwiruka nome umunyamahanga Hamani, jenerali Hamani, no Namani, wa wundi wari ukize ibibembe, mwiyakire iriya migisha yose. Gehazi ngo burya ikintu yasabye ibibembe, yasabye umutungo wa Namani, yasabye umurage wa Namani, ahabwa twa tuzahabu n'ifeza na ya myambaro. Ariko mu byo Namani yari atunze hari harimo n'iki? N'ibibembe. Uwo mwanya ahinduka sekuru z'ababembe. Ikintu kibabaje cyane. Gehazi ntiyigeze asaba Mwuka Wera, ndetse Mwuka Wera wari uri muri Elisa nta n'umuntu wigeze amusaba. Kuko n'igihe yari ashyinguwe abantu bagiye gushyingura umurambo bikanga batari ku intama yarindi tumara umupfu, bajugunya aho babonye mu cyobo bariyirukira. Ariko ngo wa murambo wikubise ku magufwa y'umuntu w'Imana Elisa, murambo hituzuka. Ikibazo cyabaye ahubwo nuko bari bagiye gushyingura nawe yaje abiruka inyuma. Abavuye gushyingura bakwiruka bakabona umeze nk'inyuma nawe yazutse. Twashakaga kuvuga yuko imbaraga ya Mwuka Wera yari iri muri Elisa n'amagufwa ye yabashaka kugeza gute kuzura umuntu. Ellen G. White mu butumwa bwa ku basore page 99 ati nta kintu kigaragara nk'ikidafite agaciro imbere y'abantu, ndetse kidafite icyo kivuze, ariko kidashobora gutsindwa na rimwe. Nk'isengesho ry'umuntu w'impezamajyo wishingikiriza kuri Yesu Kristo, ngo aho kugira ngo uyu muntu wisunze umunyembaraga Yesu atsindwe n'indahiro y'ijuru, Imana yahitamo kohereza abamarayika bose bo mu ijuru ngo ariko umuntu w'Imana agatabarwa. Amen. Haleluya.
ngo Imana yakohereza abamarayika bose bo mu ijuru bagatabara uriya muntu. Reka nkubwire yuko nta kibazo uzigera ugira cyatuma Imana yohereza abamarayika bose bo mu ijuru. Marayika umwe muri cya gitabo Prayer cyangwa isengesho Ellen G. White arandika ati Satani atinyise ikintu kimwe atinye isengesho mu gitabo cyitwa ubusobanuro bwa Bibiliya bw'itorero ry'Abadiventiste umuzingo wa kabiri page 966. Igihe dusenze Imana ibasha gukora icyo itajyaga gukora iyo tudasenga. Haleluya. Rero buryo Imana ihaba isenga. Turi gusoza amasaha 24. Ijoro ryose twakesheje twatangira ejo guhera saa 12. Tugiye ku izuba rigiye kurenga undi munsi. Abana b'Imana bateraniye mu bihugu byose bitandukanye byo ku isi. Dufite icyifuzo turimo guhendahenda Imana. Duhe ku mwuka wera. Urugamba rurakomeye. Ruradusatiriye kandi imbaraga ntazo. Muntu w'Imana, niba tutaguyisare dushonje duhishiwe. Haleluya. Dushonje duhishiwe kuko isezerano rya mwuka wera Imana yari twemereye tutaranabisaba. Dushonje duhishiwe kuko ngo twebwe abo muri no generation muri iki kinyejana ngo nta nubwo tuzahabwa imbaraga mwuka wera ingana niyo ba Petero na Yohana kuri Pentecoste bahawe ngo ahubwo tuzahabwa ikubye inshuro 10 iyo babonye. Imana idufashe cyane kuko urugamba ruri imbere ahangaha rurakomeye cyane. Nyuma y'iki giseko, nyuma y'iyi generation nta yindi hari ahubwo ino generation dufite n'umugisha ko tubasha kwakira Yesu Kristo izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Turimo tugana no ku musozo kuko ibyiza byo gusenga uwabivimuzi ntabwo yabirangiza. Reka nkubwire muntu w'Imana mu kugukundisha gusenga. Nasomye ngo ntugahore uvuga iby'amasengesho n'ibyiza biyaturukaho biyaturukamo ahubwo wowe senga. Amen. Ntugahore usingiza abanyamasengesho n'ibyiza bahawe cyangwa ibitangaza bakoze ku bwabo ahubwo wowe senga. Wivuga iby'amasengesho ngo bivuge gusa ahubwo wogenze ute senga. Ni ukuvuga ngo ntabwo dukeneye ko utubwira ibyiza byo kunywa amazi n'intungamubiri zitandukanye ziba mu kinyobwa cy'amazi ahubwo wowe genze ute nywa amazi nyine. Wowe uramwe uravuga iby'amazi n'intungamubiri zirimo hidrojene, oxigene, hidrojene n'ibindi. Kandi abandi barayanyweye, barayagotomeye, bashize inyota, wowe urimo urarata ubuhanga bw'ibigize amazi. Wowe unywa amazi. Reka dusenge Imana. Reka dukunde amasengesho. Abantu benshi bajya bahinduka barakari ko abandi Imana ibasubiza. Kuki jyewe nasenze Imana ntisubize? Hari ibintu bine bituma Imana idasubiza amasengesho. Gusaba nabi. Yakobo 4:3. Murasenga ntimusubizwe ko musaba nabi. Muyobowe n'irari. Satani witambika ngo utabone igisubizo. Twabibonye muri Daniyeli gice cya 10. Ibyaha biticujijwe ufitanye ikibazo n'Imana. Nturiyunga n'Imana. Igihe cyo usaba igihe cyacyo kitaragera. Situasiyo iracyari bitumbwe rwose. Ntabwo irahisha, ntabwo irabami. Imana iti nzi ibyo nibwira nzakugirira. Yeremiya 29. Igihe amasengesho yacu atinze. Nasomye yuko ngo isengesho igisubizo cyatinze kigereranywa ngo n'umureti bita special. Abatetsi murabizi yuko imireti iri amoko menshi nuko nibwira, ariko iyo tuzi ni umureti usanzwe ukoroga amagi ugakubita amagi ahari n'agatunguru mu minota nk'itatu umureti ukaba urabonetse.
ariko ngo kiza kimeze umureti special uzasubizwa unyurwe gutinda ko igisubizo uzabona yuko ijuru ritari ryicaye kandi wari umunezero kuri wowe. Bibiliya itubwira umuntu washyize icyifuzo imbere y'Imana kiratinda cyane. Uyu ni Mose. Kugeza ubu ngubu nta wundi nzi yenda 30. Biratangaje kuko Ellen G. White avuga yuko ubwo Mose yasengaga afite imyaka 120 agasaba Imana kujya muri Kanani kuri wa musozi yeretswe akawurebesha amaso ngo isengesho iri sengesho byanditswe mu ijuru risubizwa hashize ibinyejana 15 risubizwa hashize imyaka 1500. Nimwumve namwe Mose waramye imyaka 120 ariko icyifuzo yashyize imbere y'Imana anarira hendahenda Imana Imana igisubiza nyuma y'imyaka 1500. Kuko nyuma y'igihe gitoya yimuriwe mu ijuru ariko igihe Yesu Kristo yari ari mu gashyamba senga Imana yaravuze ngo Mose we nubwo uri mu ijuru hari icyifuzo wigeze kubishyira imbere umva genda wishirira amazezi iramwohereza we na Eliya basanga Mose Yesu kuri wa musozi yari masengeraho igihe Yesu yahindukaga ishusho irabagirana ngo byari biri mu rwego rwo kugira ngo Imana inasubize inavivure icyifuzo Mose yigeze gusaba. Wa musozi yari yarabonye ari mu butayu niwo burya Mose yaraye atemberaho yishirira amazezi. Umuntu yakwibaza ngo umuntu uvuye mu ijuru ry'Imana akaza mu kimeze nk'umusarane nk'uyu musarane ngo n'isi yuzuyemo amabi nk'aya ngaya byamufashije iki? Ariko yerekana ngo uburyo Imana yandika amasengesho yacu ntabwo yibagirwa Imana yacu yahawe icyubahiro. Tugana ku musozo kuko teme yacu mwakire ku mwuka wanjye umunyamasengesho usaba mwuka wera dukeneye gukura mu byamwuka. Uyu munyamasengesho ukuze mu byamwuka mfite ibyiringiro yuko Imana yamwenyuye yanezerewe ubutatubwira bwanezerewe uyu munsi nk'uko bagenzi banjye bakomeje kubivuga. Iyi ni event itarigeze ibaho aho abana b'Imana barimo gusaba bahendahenda imbaraga ya mwuka wera. Uyu munyamasengesho usaba usenga burya ngo yunguka yuko mu gusaba isengesho ryo gusaba rigira imigabane ine. Burya dusenga ubasha gusenga usaba ugasenga uhimbaza ugasenga ushima ugasenga uramya ariko noneho nubwo imigabane ari myinshi noneho gusenga usaba nacyo nayo igira imigabane ine. Hari ugusaba guhabwa ngo ni naryo sengesho benshi tuzi gupanga ibyifuzo give me done mwa childish prayer n'urunyabana ngo iyo umaze gukura mu byamwuka umenya yuko rwa rutonde rw'ibyifuzo ndashaka telefone ndashaka ipantaro ndashaka ikanzu mana ndashaka umaze gukura mu byamwuka amaso yarahweza akamenya yuko burya iby'isi ntabwo uzabiheza tuzanyurwa ryari mana abandi bahaye bampaye ibindashaka ibi ugera ukagira indi nyota gusaba kuba icyari give me icyari mana mpa gihinduka noneho make me mana mpindura ngira kamere yanjye iteye ubwoba ubunyacyaha bwanjye buteye ubwoba mpindura ndifuza guhinduka. Haleluya ngo dukeneye guhinduka. Cya gatatu gusaba kongererwa kwizera ngo igihe kizagera tubone yuko ubukene bukomeye ari nka bwa bundi ntumwa zari zifite mana twongerere kwizera. Hari ibintu bibiri bikomeye abigishwa basabye Yesu Kristo mbere ko batandukanwa
bamusabye kongererwa kwizera banamusaba ko abigisha gusenga. Umugabane wa kane wo gusaba, gusaba gutanga. Hari ugusaba guhabwa ariko watangira gukura, gusaba kuba, gusaba kongererwa kwizera, gusaba gutanga. Icyari give me kigahinduka make me. Ya hakaza improve my face, oh Lord. Hagakuri show me to whom I can help. Mana nyere kumuntu mfasha. Mana wamtsendereje imigisha myinshi. Mana rwose wanyeretse umukene, wanyeretse umuntu ufite ibibazo. Ko mfite imigisha myinshi irungurukira no mu madirishya nkagira umuntu nange nereka imbabazi z'Imana. Ngo uyu muntu utangiye gukora mu byamuka. Ese uyu munsi urasaba Imana iki? Muvandimwe muntu w'Imana, imbaraga ya mwuka wera, reka mbabwire yuko hari ibi condition enye abana b'Imana dusabwa kugira ngo duhabwe imvura ya mbere y'umuhindo. Icya mbere Imana yavuze mu bitabo by'umwuka w'ubuhanuzi, icya mbere umwana w'Imana wese ngo agomba kuba yujije ibintu bine bikurikira. Icya mbere ni ukwihana, icya kabiri ni ukwicuza cyangwa kwatura, icya gatatu ni ukwicisha bugufi, icya kane ni ugusenga bivuye ku mutima. Umwana w'Imana ushaka gusukirwa isuka rya mbere rya mwuka wera mu nyito y'imvura y'umuhindo, condition enye ijuru ryashyizeho: kwihana, kabiri kwicuza aribyo bita kwatura ibyaha, ibyo wakoreye abantu n'ibyo wakoreye Imana. Gatatu, kwicisha bugufi, ukaba humble, ukaba umuntu wicisha bugufi udaharanira ibyubahiro. Kane, ukaba umunyamasengesho, usenga amasengesho avuye ku mutima atari ugusenga yuko ibintu byacitse, ukaba umunyamasengesho usenga ngo ku rwego rujya kumera nk'urwaba Enoki. Enoki wagezaho ngo asenga nk'uko umutima we wateraga. Nasomye yuko imvura yitumba isuko rya kabiri rya mwuka wera, ngo kugira ngo duhabwe imvura yitumba ngo hari ibyaha bine tugomba gucikaho byanze bikunze. Nubwo isi yuzuyemo umwanda w'ibyaha byinshi, hari ibyaha bine ijuru dusaba gutsinda. Muntu w'Imana ukeneye imvura yitumba kandi turayikeneye aya masaha 24, nicyo turimo gusaba Imana. Dore ibyaha bine ijuru dusaba gutsinda. Cyaha cya mbere, gutsinda inarijye. Kabiri, gutsinda kwikunda no gukunda iby'isi. Gatatu, gutsinda ubwibone. Icya kane ni ugutsinda ijambo ryose ribi n'igikorwa cyose kibi n'umurimo wose mubi. Ndasubiramo izi condition enye kugira ngo Data wa twese adusukire imbaraga ya mwuka wera mu mvura yitumba, mu nyito y'imvura yitumba. Gutsinda ibyaha bine. Imana yangurunuka gutsinda icyaha cy'inarijye. Inarijye ni icyaha cy'umwanda. Inarijye niyo kamere. Inarijye niyo nyina y'ibyaha byose. Mumenye ko ari inarijye ari nacyo cyaha gikuru Satani yakoze. Muhanga umwe yaravuze ngo inarijye mu cyongereza ni I, njyewe. Mu kigereki ni ego. I ngo ni agati gahagaze, aka gakenya ka gatindi I ka I ngo ntiraswa amasasu ngo upfe, ntiterwa amabuye ngo ufite inarijye ngo apfe, ntabwo wamutwika inarijye ngo upfe, ntabwo wamutera ibyuma ngo inarijye ngo upfe, ngo ikintu kibica ni kimwe. Ako gati gashinze ngo utambikamo kandi gati bikabyara umusaraba. Amen. Yishwa n'ikintu kimwe. Ai ego na gati gahagaze utambikamo kandi gati bikabyara umusaraba. Burya ngo niyo mpamvu Yesu Kristo aza kuducungura nta rundi rupfu yagombaga gupfa. Bari kumutera amabuye nabwo agapfa. Bari kumuca igihanga nabwo agapfa.
bari kumutwikana bwa gapfa ariko ibyo ngibyo nta nta bisobanuro bifite ahubwo Yohana 12:32 nimanikwa hagati y'ijuru n'isi nziherezaho abantu bose haleluya gutsinda inarige kabiri ugatsinda kwikunda ntabwo inarige no kwikunda ari kimwe kwikunda ni cyana cy'inarige burya nikunda wikunda twikunda kuko inagirije ijojoba ngo no gukunda iby'isi ntabwo abantu b'Imana bashobora gusukirwa imbaraga ya mwuka wera mu gihe dukunze iby'isi iby'isi twomatanye nabyo cyane muzarebe niyo mpamvu byananiranye uzarebe no gutanga umwenda niyo waba ufite inzu yuzuye imyenda niyo umwenda waba utakigukwira neza ubona ukunda ari ubwo ukunze cyane rero gukunda iby'isi no kwikunda ngo tugomba gutandukana n'icyo cyaha cyaha cy'ubwibone ubwibone n'ubwirasi nibwo bwirasi gutandukana n'ubwirasi ndetse n'ubwibone noneho hakaza ikibazo cy'ururimi ururimi Yakobo yaruvuze neza ngo biroroshye gutsinda ibyaha byose ariko noneho kumenyereza ururimi agashashi kabasha gutwika ishyamba ururimi rubasha no gutuma ibihugu birwana ngo gutsinda imvugo mbi ugatsinda igikorwa kibi n'umurimo wose mubi ngo kugeza igihe mwuka w'Imana twereka yuko no kubwira umuntu ngo asiki ari igitutsi gikomeye kandi cyandikwa mu bitabo byo mu ijuru Uwiteka adufashe ubwo izi condition enye zo kunyango duhabwa imvura y'itumba tuzimenye tujye imbere y'Imana umuntu wese yikontrole maze tuzahabwa imvura y'itumba tunashyirwaho ikimenyetso cy'Imana ihoraho izina ry'Imana rihimbazwe reka dusenge dusubiramo isengesho ryasenzwe n'umuntu w'Imana wo mu kinyejana cya 19 David Livingstone wari umwongereza uyu yabaye umumisiyoneri ukomeye hano muri Afurika ndetse yaguye hano hirya muri Tanzania aho yakoraga umurimo w'ivugabutumwa aho banasanze apfukamye imbere y'igitanda cye asenga yari yaranditse isengesho rikomeye agira ati Mana ndagusaba ngo unyohereze aho ushaka hose upfa gusa kujyana nanjye unsabe icyo ushaka cyose gipfa kuba kiri mu mutungo w'ibyo ntunze uzasaba icyo ushaka cyose cyakora umurimo w'Imana gipfa kuba kiri mu byo wampaye Imana uzanyikoreze umutwaro washaka uwo ari wose upfa kumpa imbaraga zo kuwikorera mu izina rya Yesu Kristo amen dusenge Mana yacu kandi mwami Imana turagushimye kandi turaguhimbaje tugushimiye yuko watanze amahirwe uya hamwe ne muntu kugira ngo ajye avugana n'umuremyi usumba byose ntabwo twari tubikwiriye uyu munsi ntabwo umuturage wari we wese yabonana n'umukuru w'igihugu byamutwara byinshi cyane kugira ngo azabonane n'umukuru w'igihugu bibashe no kumutwara imyaka yose azarama cyangwa ntazanabigereho ariko umutegeka w'ijuru n'isi yatanze uburenganzira yuko umuntu wese amubwira icyo ashaka haba ku manywa na nijoro umuntu yaba yicuye maze Uwiteka agahenge ku musaya akaganira n'ikiremwa cye warakoze kutwemerera kuvugana nawe duhe gukoresha aya mahirwe kandi uduhe gusaba igifite agaciro muri Yohana 16 Kristo Yesu ati kugeza ubu nta kintu mwasabye data afite agahinda kenshi ati mwasabye papa wanjye mukamusaba mwuka wera ko yiteguye kumubaha data noneho turamugusabye tubishimikiriye cyane tugushimiye yuko wamaze no gusubiza abana bawe uduhe kubyizera kuko impano iri mu isezerano tugushimiye ubumana bwa gatatu uhaye abana bawe tugushimiye ko ubahaye imbaraga kugira ngo bahamye ntabwo bakohereza umuntu ngo ajye guhinga ntasuka
tugushimiye kubikoresho byose ubitanze urakoze mana urakoze turagushimye turagushimye turaguhimbaje mu izina rya Kristo Yesu